Ushaka Sandra? Kanze njye kumuguha, hari ahantu nyine hari ibintu yari ari gukora, kanze mukurebere. Naribi nyine, reka nze mukurebere. Sandra, hari umuntu ugushaka kuri telefone. Mbese se Keza? Ameze neza. Umuntu ushaka se ni nde? Ni umuntu nyine ngo yagushakaga, ntabwo ambwiye amazina ye, na nubwo nako sinzi ukuntu numva avuga. Zina numva ibintu ambwira. Mwumve. Mwiriwe neza. Ni muganga Sandra aramuvugana. Ndaho nari meze neza. Ko nabamenye se muri bande? Dogiteri? Ku bitaro bikuru se? Ku bitaro bikuru se cyangwa ni hariya za Kigali? Ngambwira ndi kumva. Yego. Niko bigomba kugenda. Sara tuzabikurikirana, mugire umunsi mwiza. Namwe. Muvuganye ibikiza? Nta n'ibintu birenze umudogiteri ambwiye. Yari umudogiteri? Ambwiye yuko ngo hari abantu uza nyine, inzobere zizaza ku bitaro byacu nyine. Ubwo izo nzobere zifite insanganyamatsiko nyine yo kuganiriza abantu bakareka nyine imyumvire mibi bafite, bakajya nyine bakurikiza ibyo abaganga bababwira. Rero bavuze ko, ambwiye ko nyine umudogiteri ko ku itariki 15, ku munsi wo kwa gatatu, bagahura bose saa saba zuzuye, izo nzobere zikaza zikabaganiriza ku bijyanye n'intego y'ubuzima bwabo. Ubwo ni ugutanga itangazo. Ubwo urumva nyine twebwe icyo dusabwa nk'abaganga nyine bo kuri ino centre de santé, turajya muri buri rugo rumwe, tuganiriza buri rugo, turubwira nyine ku bijyanye no kwisiramuza no kwirinda indwara zitandukanye, ku buryo izo nzobere zizaza zisanga ibintu twarabishyize ku murongo. Ubwo se no kubaganiriza cyangwa no kubakangurira nyine gutuma baza nyine ni nk'itangazo, nubwo n'ubundi abaganga bacu bose bagiye mu mahugurwa, twebwe twabikora kandi tukabikora nk'akazi. Ibyo umbwiye niko kuri, gusa nyine ikintu njye numva muri njyewe, wafata kariya gace k'igatenga, nkafata akahariya imuhazi, ubundi nyine tukaganiriza abaturage bose kugira ngo nyine ibintu bizagende neza kuri uwo munsi wa gatatu. Erega n'abaturage bagomba kumenya intego y'ubuzima bwabo. Iyi nabwo wenda bagasobanukirwa, babyumvikana. Biba byumvikana. Ngaho. Iyi nama yari ikenewe. Yari ikenewe nyine. Reka tugende turebe ko twakangurira nyine abo bantu bigakemuka. Nibyo rwose. Meze neza, nari ngukumbuye pe, nanjye nari ngukumbuye cyane. Ko wagira ngo urarwaye we? Ntabwo ari ukurwara, aba ari ibibazo biba byandenze. Waba uzi ibintu byambayeho? Ibiki? Umva, mfite akaga, ndakubwira ngo nikoreye ibibazo ku mutwe wanjye. Ese ko uheruka kubona ujya mu kazi, byagenze bite? Nahahuriye n'uruva gusenya. Kwa muganga se? Umva, nahoraga nshishikariza abantu kwirinda nyine ngo birinde imibonano mpuzabitsina, kubera ko habamo indwara nyinshi, wakuramo indwara nyinshi, ariko ninjye byahindutse mwa. Ariko mwa bantu. Njye nakubwira ngo nanduye indwara zirenga enye: nanduye sida, nandura imitezi, nandura mburugu. Mba ndavuga ngo mfite ibibazo byinshi, mpita nkuramo n'inda, ariko dayida nayikoreye swamp. Yesu we! Ko nabonaga nta bundi buzima. Ku kazi baranyirukanye kubera gutwara inda, kubera n'izo ndwara zose. Ese ubwo we ukaba ugiye gukora iki muri buno buzima? Mba muri ubu buzima ndumva nanjye ntazi, ariko pe namwe ndabashishikariza kwitonda, kuko ngiye byambayeho ni ibintu umva ni ibintu wakandika mu bitabo. Njye se uranshishikariza iki se? Njye se narangiye, yoho. Ariko babo nawe waba waranduye sida se? Byihorere, byihorere, ibyo William nzaniye ntabwo bizi. Ngwiki? Nibura nawe, ariko Dani wiri wenyine. Shanjye ntabwo nigeze Njye sinzi ngerageza. n'uwazinteye n'abazinteye simbazi, ni benshi cyane. Ariko gusa da tugomba gufata umwanzuro tukamenya intego y'ubuzima. Kare ariko nyine tu aho umenyeye wazagera ukabikosora. Nakubwiye ngo ni ugufata umwanzuro tukareba intego y'ubuzima nyine, kuko n'ubundi ntabwo aha ngaha ariho ubuzima bugarukiye. Kuba baranyirukanye mu kazi kubera imico mibi yanjye. Urabizi ko ari iyawe. Neza rwose, ngomba kwitonda ubu ngubu nkiga gukora intego y'ubuzima. Njye nazize sha, nazize urukundo, ariko nyine tu njyewe nza urabona ko ntacyo mbaye, imiti nyifatira ku gihe, mbese nkarya neza, nkakora siporo. Imana nawe nyine ugeraho. Gusa ko nayo ndi umuganga mbishishikariza abandi, sinjye ko nayo ntabimenye ngo nywe n'imiti bazi. Ese man. N'ubundi yarandenze. Mbese bana, aho ubimenyeye uri gukora iki? Iyi myenda irandatana kabisa, barayigura ntaho bayigura rwose. Iyi myenda yanze insaziyeho, banga kugura imyenda. Ubuzima ni hatari, ubuzima ni hatari. Kugira ngo umuntu yihe intego y'ubuzima bizaba bigoye. Mwiriwe. Uraho neza? Komera. Ni wowe bita muganga? Cyane. Nanje kugukangurira ukwa gatatu muzaze mu gikorwa kizabera hariya ku ivuriro. Hazaba iki mwana wa? Hazaba nyine igikorwa cyo kuganiriza abantu batisilamuye n'ababa barisilamuye bose, tukabagira inama nyine y'ukuntu bazajya bitwara. Kusuramuza? Njye ntabwo nisiramuje. Ninde wagusiramuye kandi ubwashize se waje hariya turi kuganiriza abantu? Si twabikubwiye ugahita wiruka? Nyine dufite gahunda kwa gatatu tuzasurwa n'inzobere, nagiraga ngo mutumire nawe uzaze ku kigo nderabuzima. Bizaba byerekeranye no kugira ute? No kwisiramura. Oh, noneho ndabyumvishe. Nzisiramuza naribi, nubwo nshaje nzisiramuza. Narebe nyine, ubwo ngubwo reka nkureke uzaze, kandi urakoze kubyumva. Yego, urakoze nawe kunsura mwana we. Ni ugufata umwanzuro nyine nkiga gukora intego y'ubuzima. Aha njye reka nkubwire, nkibimenya nahise mbikeka, kuko Wirimani yarasigaye afite imico mibi. Dore muganga. Mwiriwe. Yego. Mwiriwe nawe. Amakuru yanyu se, ko ndaba muri hano nk'abari kuganira? Kazi wageze hano? Ntabwo uzi ibyambaye hose mu kazi. Harya barakwirukanye? Baranyirukanye nyine. Baba we, ihangane nyine, nta kundi byagenda. Uzakufata umwanzuro urakorwa. Mbese muganga, ko tugendere bigenze bite? Njyewe ikinzanye hano ni ukuganiriza nyine ku bijyanye no kwirinda indwara zitandukanye ndetse no kwisiramuza ku bahungu. Ntangize ngo ugiye kuvuga kwisiramuza. Kwisiramuza ku bakobwa ntabwo ari ngombwa, ahubwo ikiri ngombwa kuri mwebwe ni ukwirinda indwara zitandukanye. Turirinda iki se n'ubundi ko twamaze kwandura? Ntabwo ari ngombwa ngo wihebe, byose byajya mu bikorwa. Nk'ubu wifashe ugahemba business utitaye ku baguca intege no ku bagusereza ko ufite wenda icyo cyorezo, sinzi icyo ari cyo, nimba urwaye sida sinzi, wenda wasanga ufite ariko simbizi, ugakora business ufatanyije na mugenzi wawe, bityo byafasha kubaka intego yanyu y'ubuzima. Ego muga, turabyumva, ariko da twumva nta kintu twarenzaho kuri ibyo ngibyo, ni ukubaka intego y'ubuzima muri twebwe. Nzanye ni ukubabwira inama iteganyijwe ku wa gatatu saa 7 zuzuye. Hari inzobere zizaza kudusura ziganiriza ku bijyanye n'ibyo bintu byose nababwiye. Kandi Bizaba byerekeye ku buryo twakubaka intego y'ubuzima bwacu, cyangwa ni uburyo twayubaka nyine? Nibyo, ahubwo wabimenye, n'ibyo ngibyo bazaba baganira, n'iyo nsanganyamatsiko ihari, kandi ntuzadusebye muzitabire. Inama izaba ku wa gatatu saa 7 zuzuye, kandi nyine muzayitabire. Dufite inzobere zizaza kudusura kuri centre de santé. Okay, nta kibazo, tuzayitabira. Ndetse n'ubundi ko ntacyo tuba dufite dukora. Mugabo witwigora, twabyumvishe, ngaho igendere, tuzaza kandi tuzanazinduka. Kandi ntimukagomeze kwiheba, muzashinga aka business nk'abantu babiri, murebe icyo mwakora, intego y'ubuzima yanyu ngo igende yiyongera gake gake. Saa mugire umunsi mwiza. Twebwe tugiye kujya kuri bya bitaro. bitaro nyine gukangurira abantu ibirebana n'ubuzima bwabo, urabyumva? Na biriya bitaro nabonye nta kigenda, ariko nyine nitwe tugomba kugenda. None ko ariko byagenwe. Ibuka cyagiye nagiyeyo ndembye, twigeze nyine nk'aho turembye. Reba serivisi yaho irava, si wabibonye? Rero nyine tekereza ibintu turi kugenda tukababwira, ukabona ni twebwe bahisemo. Ni ibintu bitoroshye nyine, ariko nyine byose tuba dukwiye kubicamo, kuko niko ibintu biba bikwiye kugenda. Semana bera ubundi se ubu harya se tugiye kugenda mu kanya? Mu kanya rwose. Ahubwo se urabyongeye? Sinzi ukuntu ndi kwiyumva, gusa era serivisi yabo rwose nibagire bayihindure pe. Ngewe banamisemo nanabishakaga. Ngewe rwose kankubwize ukuri, ngombe mbakangure pe, kuko biriya bintu bakora ntabwo ari byiza, kuko iriya serivisi yabo iri kuva irava. So we ntabwo wabibonye koko? Shabera nyine hariya hantu ni mu cyaro, ariko Ni mu cyaro nyine. Se kuba ari mu cyaro bivuze ko batagomba gutanga serivisi? Ariko nyine nanjye nubwo nyine ngewe nabishaka, ariko nzagerageza nigisha abantu ibijyanye n'intego y'ubuzima bwabo. Ahubwo Abera, tujye gutangira imyiteguro, ndabona n'isaha zenda kugera. Gusa wa muganga wanshishimuye ngo narembye, ngo ndi kwirembesha, ngo ndwaye iki, ngewe rwose uriya we, umva, ngewe ntabwo tuzaserera. Ibyo ntuzabigendereho mani. Ngo ndetse ntabwo nzabigendera, ariko ntabwo nanabyihanganira. Ariko wumvishe ukuntu yari ari kumbwira nabi? Niba umukuriye mu kazi, ntabwo bivuze ko uzajya umutwara nabi. Njyewe ntabwo nzamutwara nabi, ngewe gusa nzabashyira ku murongo, nzabashyira ku murongo. Nese si uko ndi kukubeshya? Nese Abera, niba yarakubwiye nabi, ariko nyine uzamwereke ko ibyo yakoze atari ngombwa. Nkubwire Tiyana, we Tiyana, ntabwo uri kumva ibyo ndi kukubwira. Ntabwo ndi kukubwira ko nzababwira nabi, ndi kuvuga ko nyine nzabashyira ku murongo, utuntu twabo twose bakadukora neza. Nanjye nibyo nashakaga kuvuga nyine, ako nyine serivisi yabo iracumbagira. Acumbagira se gake, ahubwo ko itera ise ku ruhare. Nkubwire ngo reka tugende ubwo twitegure neza. Wowe ndi kumva hano uzashyiramo imiyaga nyine, ntabwo mubwiye ngo ntuzashyiremo imiyaga, ahubwo nyine uzabakangure pe. Wabonye ko basinzire, sinzi ibintu baba bibereyemo, ibintu baba bawugiyemo. Sinzi niba batazi ko biriya baba bari gukora baba bari gukina n'ubuzima bw'umuntu, njye simbizi pe. Sha byihorera, ukuntu buriya nari nirembesheje we, buriya nk'umuntu waje arembye kuriya aribyo bya nyabyo, buriya byari kuba bigenda bite koko? Njyewe nari narembye se kuko? Buriya mwana, reka tugende mwana turebe. Ahubwo Abera, reka tugende twitegure, tujye kureba nyine uko twabibona. Tugenda, ariko ntuzane impuhwe zawe rwose. Ese pipi? Karame. Ako papa wawe yinangiye umutima, yanze kujya kwisiramuza. Sha mwazaje kumfasha ko yanze kuza kwisiramuza ko. Ko yisiramuje ubuzima bwe bwaba bwiza. Ko mbimubwira se agashaka kunyirukana mu rugo, ngo ntabwo ari njye mutegeka, nabigenza. Uzajya uhora umwigisha, harya yazemera akajya kwisiramuza. Reka muje kumfasha nk'abavandimwe, kuko ngewe byarananiranye, abashaka no kunkubita. Abashaka kugukubita? Cyane. Uzatumizeho nyine umuryango, natwe uduhamagare tuze tumwigishe turebe ukuntu yakisiramuza, kuko natisiramuza ubuzima bwe buzaba buri kujya habi. Ariko se katuganire ku ntego y'ubuzima bwawe. Ko numvishe bavuga ngo urwaye agakoko gatera sida. Buretse, urazi muganga mwana? Ndabona ari muganga. Muganga, reka twumve inama tugiye. Mwiriwe. Yego. Yego, muganga. Ubu rero turi gushishikariza abantu batisiramuje ngo baze kwisiramuza. Ikindi kandi kuwa gatatu dufite inzobere zizaza kudusura. Nyine mwazaza mugasobanukirwa intego y'ubuzima bwanyu. Intego y'ubuzima? Nta mafaranga se bazaduha? Kugira ni ukutwigisha gusa, bazaba bari kuduhamagarira ubusa. Yegora. Amafaranga y'iki se kandi? Noneho uyu munsi ni njye nawe. Kubera iki? Imiserero do, ubu ngubu tugiye gukora revolution. Kamubwire neza do, uzongera kurara muri runo rugo ari uko isiramuje kandi wagabanyije n'ibintu by'ubugore. Kwisiramuza ntabwo ari itegeko. Ntabwo ari itegeko, aho wongeyemo hano muri runo rugo ni itegeko. Vuba. Urambwira iki se? Nta kintu nkeneye kumva. Ngewe ntabwo ndi bwisiramuze pe. Ariko wewe uri kuvuga ubwo rero witwa witakishwa ngo ubwo ntabwo urwaye sida, ngo birakuraho yuko ngo utazisiramuza. Ibyo ngibyo ntabwo ngiye kuba ndwaye sida, nubwo nafata imiti neza, ariko ntabwo ari ngombwa ngo wowe utisiramuje. None se tujye inama nk'abarya ibimbuto, kabanza nkubwire niba narisiramuje, uri kumva, nawe ni uwisiramuza, noneho ngewe nkaza kwisubiraho nkisiramuza. None kareba nisiramuje kuko nakuyemo sida, nawe ushaka kurwara sida, yego? Ntabwo narwara sida. Ubwo uri kumva nawe ushaka kubaho nk'ikinini. Yewe we, ubundi se warwaye sida hashize igihe kingana iki? Yewe we, wanduye sida? Sida se ni ikibazo? Wasambanye nande? Nyine ubusambanyi bwanjye pe, ndabwiga, nemera n'ingaruka, n'abakecuru ntabwo nabatinyaga, naberetse ira nakojejeho.